Wiriwe sha. Mwaramutse muze. Amakuru yanyu si aho ngaho izo za Kigali. Nyine amakuru yari meza muze, urabona rwose twari tuje kubasura, twari tubakumbuye nta kibazo. Ibi namwe muragenda mukivumira iyo, ntabwo muba muzi ko nta n'inaha iwanyu tubakumbuye koko. Ndabona ubyutse uri kubaza agakora. Iyo ntabwo ari inkoni sha, ntabwo ari inkoni, uyu ni umuheha ndi kubaza. Yego, ni umuheha. Ko bigutunguye? Ese muze, ubwo umuheha ungana gutyo wawukoresha mu ki? Siko ushinze mu icupa wahita wuzura. Niyo ni umuheha ndi kubaza, dore ejo bundi ubwo twakoreshaga igikatsi haje umuntu arawuvuna, nyine ndi gushaka undi wo kugira ngo tuzajye tuwunywesha. Ni ahubwo tambuka mu mbere baguhe igikatsi, nako baguhe agatobe, dore umuheha w'igikatsi we ntabwo ndarangiza kuwubaza. Reka nicare ndamuga ngufasha. Wicara umbwire amakuru yawe. Alfred, urahita telefone nirebere twa tuntu tw'utuvidewo twiza n'uturirimbo tw'abahanzi rwose, urahita uniza, siba binyemeye ko uzaniza se, urahita uniza rwose. Ako se wa mwana wawe wowe, umuntu araza cyagira utaranamusuhuza ngo ngutize telefone. Ntabwo yibwe. Aha, akira rwose, ndabizi, akira. Ndamuga ngufasha kubaza umuheha wawe. Niko se mwana, amakuru yaho izo za Kigali, ibirwara byanyu bya Amakuru se, amakuru ya Kigali? Tada, amakuru ya Kigali se, dore no kwirirwa twambaye twapfutse umunwa. Ngo kwirirwa wifunze rwose wipfutse umunwa, ibyo birwara byanyu, ibyo birwara byateye, ntabwo byabaga isi igiye kurangira mwana. Nta rwose nabonye umuntu ugenda nta kibazo. Twebwe n'iki iyo za Kigali ni ukwirirwa twipfutse Ibyo birwara ntabwo byabagaho rwose. Wahora n'iki, wahora n'iki wa mwana, ubwo ubu natwe twumiwe. Ngubu rwose nta hantu twajya tutipfutse umunwa. Amakuru rwose ni meza, nta bwa buzima bw'i Kigali rwose muze. Nuko bimeze rwose, iyi si ntaho igeze, nta kundi wa mwana, nuko muzajya mugenda mwipfutse rwose, mwipfutse, nta kundi. Nuko bimeze. Meza agaheha kanjye nkomeze nirarize. Alfred, uzi akantu mbonye muri telefone yawe ni keza. Ngo ngwiki? Ako kantu ubonye ni agakisha, sana hano turebe. Sana turebe wa mwana we, turebe. Ahubwo tukereke sogokuru. Uragira ngo ukereke sogokuru? Mbonye ari keza cyane, akira tukamwereke. Sana hano tumwereke sha, zana. Sana turebe. Epu, ese ni ibi? Muze akira areba rwose. Akira areba nawe. Akira. Cyo ngaho uzana mwana we, cyo ngaho uzana. Ibintu byanyu se by'ibinyabazungu ndamenya babifata gute? Ko ndabireba neza na yampaye inka rwose wizi ko atara. Uyu musaza ndi kubona cyane ntabwo ndi kureba neza. Uyu musaza si umwe wo hano hirya ra? Amana yageze muri telefone ate? Ni Umukindo TV, ni televiziyo ikorera kuri YouTube. None se nawe ko nakubonye musigaye ukorera televiziyo? Alfred, waho usigaye ukaze, niba usigaye ukorera na televiziyo, usigaye uri umukire. Turagenda tugasura abantu mu nce zose zitandukanye, ahantu hose. Urabona ko uwo musaza ari uw'inaha rwose, uriya undi muzira. Ego mwana wa, niko bimeze mwana wa. Turaza tukabasura mwese, tukaganira, mukatubwira amateka. Yego ko hey nanjye akira nanjye muzaze kunsura mugire muri telefoni da. Ibintu byinshi bitandukanye, amateka y'ahantu muba, mugasura mukaganira nabo mukabashyiramo muri telefoni. Ni Umukindo TV rwose, zana nkomeze ngufashe kubaza umuheha wawe. Yego ko nanjye mfite amateka menshi rwose, muzaze munsure rwose, nzababwira ya mateka ariya yo ku rutare, ari amateka menshi ndayafite rwose mwana wa. Nawe uzajya muri telefone, uzajyamo, ntabwo bigoye. Amateka kwibuye hariya epfo kwibuye, uzi amateka ahari. Muzansure rwose, muzansure. Iyi yose uzayatubwira cyane cyane. Garafure, mbabarira, noneho uranyica. Uvuze ngo iki? Uranyica, ariko mbabarira. Ya fone noneho dore iramenetse. Ndakwishe wowe. Sha, ndagukurisha ngo bihwanyije, ndagukubita. Nizere ko iyi video yabaryoheye, nakagaruka naho ubutaha. Ibuka gukanda subscribe. Kanda subscribe, utava kuri channel udakanze subscribe. Kanda subscribe. Turabinginze mukande subscribe ku Mukindo TV. Wari ugiye udakanze subscribe? Kanda subscribe. Nshuti yanjye kanda subscribe. Si ureba se? Noneho ni byiza. Ntuzongere kureba video ngo uveho udakanze subscribe niba utarayikanda. Nawe wayikanze ibuka gufungura notification. Kandi nshuti zacu murebe video irangire. Ese wareba video ukayicamo kabiri, murebe video irangire. Urakoze gukanda subscribe ku Mukindo TV. Nakagaruka muri video z'ubutaha, turi kumwe mu zindi video ziryoshye nziza cyane. Ciao ciao.